Turabasuhuje mwese mudukurikiye. Umubare munini w'abatuye isi usigaye ukunda ikintu cyose cyabazanira ibyishimo, umunezero, kandi koko birahenda. Muri ibyo byose biri gukundwa ndetse bigakurikiranwa n'abatari, ndavuga kuri social media ndetse na live, dusangamo imikino yaba iy'amaguru, iy'amaboko, ikoreshejwe ubwonko ndetse n'indi itandukanye ikorerwa hano kuri iyi si. Imyidagaduro nk'umuziki, kubyina ndetse n'ibindi birori byose bitandukanye bikorerwa ku isi. Muri iki kiganiro tugiye kuvuga ku muziki ndetse n'akamaro k'umuziki ku buzima bwawe. Muri kumwe nanjye Bikorimana Noel. Abana, urubyiruko, ababyeyi, abasaza bose bakunda umuziki. Uramutse ukoze ikigereranyo wasanga umubare munini w'abatuye isi bakunda kuririmba. Benshi muri bo usanga bifitemo impano yo kuririmba. Harimo n'abahanzi benshi batandukanye. Indirimbo ni kimwe mu bintu bikoreshwa ahantu henshi hatandukanye mu gususurutsa abantu. Nko mu bukwe, mu nsengero, mu birori ndetse n'ahandi henshi hatandukanye hahuriye abantu benshi. Si abantu bonyine bakunda umuziki, dore ko n'inyamaswa ziwukunda. Si inyamaswa gusa, hari n'ibimera biwukunda. Amatungo nk'ingurube, inkoko, ihene n'andi atandukanye yikundira umuziki. Kandi burya ngo iyo itungo ryakunze umuziki ritangira gushisha. Ariko ibyo byose bibaho zariye. Usanga abenshi muri twe iyo turi ahantu hatuje nko muri dushe, mu cyumba, muri nature no mu nzira tugenda, usanga tugenda twiririmbira cyangwa tukaba tumedita twiyumvira umuziki. Usanga kenshi na kenshi abataririmba baba bafite écouteurs bumvamo umuziki hafi aho. Burya ngo umuziki ni ingenzi mu buzima bwacu. Dore akamaro k'umuziki ku buzima bwacu. Wari uzi ko umuziki ugabanya umuvuduko w'amaraso? Wari uzi ko umuziki wagufasha kubona ibitotsi iyo uri kuwumva utuje? Wari uzi ko umuziki wagufasha kugaruka muri mood mu gihe wari utameze neza? Wari uzi ko umuziki wagufasha kuba romantic, ukongera urukundo muri wowe ndetse ukakwibutsa ibihe byiza wagize, memory? Iyo yose ni imimaro y'umuziki ku buzima bwa muntu. Burya ngo ahantu hose hahurira abantu ntihakabure umuziki kuko ni ingenzi. Niba ukunda umuziki, komeza wenjoyinge ibyiza byawo. Mwakoze cyane gukurikira iki kiganiro. Mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel.